zavuye ku gushaka kw'Imana yonyine, kuko hariyo yambohoye. Gitondo nk'iki nawe urazindutse, gitondo nawe urabyutse, dufatanye gushima, dufatanye kuvuga imirimo y'Imana ihambaye. Ineza yawe nigira iherezo mu biganza byawe, havamo ibyiza gusa. Ineza yawe nigira iherezo. Uri mwiza Yesu, imbabazi zawe zihoraho, nta wundi usa nawe. Ugira neza kandi urukundo rwawe nirwo rukuranga. Uri mwiza Yesu, kandi imbabazi zawe zihoraho. Ugira neza kandi urukundo nirwo rukuranga. Usubirambe n'urukundo, neza yawe nigira iherezo. Mu biganza byawe havamo ibyiza gusa. Mu biganza byawe niho hava ibyiza. Ineza yawe ntabwo igira iherezo, kandi nutavuga ugira neza kwawe. Kandi buri munsi tubona ineza yawe, kandi ukaduhaza ubuntu bwawe usaga. Ushimwe Mana, ushimwe, ushirwe hejuru byose. Nindutavuga kugira neza kwawe, umunsi ku munsi ugira neza, kandi niwo duhaza ubuntu bwawe busaga. Data, turavuze ngo ushimwe, kuko ari wowe tweretse imbabazi zawe. Urukundo rwa Kristo nirwo rwatubeshejeho, kandi mu buntu bwawe niho tuzibera. Tuzabeshwaho n'imbabazi zawe. Data, tuzibera mu rukundo rwawe, niho honyine hari amahoro. Kandi tuzibera wawe, tuzaguma na nawe, kuko ari wowe wenyine utunezeza. Tuzakomeza kukwiringira, shima hejuru ya byose, kuko uri umwami. Nibera mu rukundo rwawe, niho hari amahoro. Nzagumana nawe, mpore nkwiringira. Nzibera mu buntu bwawe, kandi nzibera mu rukundo rwawe, kuko ariho hari amahoro. Data, nzaba muri wowe, ariho nturiza, kuko ariho hari amahoro. Iki ni igitondo cy'umugisha, igitondo kidasanzwe. Ni igitondo cy'umunezero, kandi ni igitondo isi ikwiye gushima. Uyibambe n'urukundo, ineza yawe nigira iherezo. Mu biganza byawe havamo ibyiza gusa. Ineza yawe nigira iherezo. Ineza yawe ntabwo igira iherezo. Kandi Data, wuzuye ibambe, wuzuye urukundo, kandi ineza yawe ntigira iherezo. Iki ni igitondo cy'umugisha, kandi igitondo kidasanzwe, igitondo twongeye kwisangamo. Tugeze mu gitondo kizima, kandi igitondo kizima tugezemo duhuye n'imbabazi z'Imana muri iki gitondo. Nyemerera humve ukuntu tubonye urukundo rw'Imana muri iki gitondo. Nyemerera unezezwe n'imbabazi zayo. Nyemerera unezezwe n'ubuntu bwayo. Nyemerera unezezwe n'imbabazi, kandi unezezwe n'uburyo itwiyeretse. Atakiguzi na kimwe twashizemo,
abwo rubuntu bwayo fatanya nanjye gushima ibihumbi bibiri irashize abawasize ku murimo bamwe barasese ubagarure twebwe ngo ntituzacogora izuba n'ukwezi mbitanze umuhamya imyaka ibihumbi imyaka irenga ibihumbi irashize kandi yasize atangije umurimo mu isi kandi benshi yashize mu murimo benshi barasezeye ntabwo bakiriho ariko ubagarure twebweho ntituzacogora izuba n'ukwezi bitanze umuhamya Yesu we turacyategereje turacyategereje mu ngofero y'agakiza turacyategereje Data twebweho turategereje kandi turarindiriye turacyategereza kubera ko tuzi neza ko uzazuzanya ingororano imitima yacu iracyanezerewe kandi mu ngofero yawe niho duturije kuko dutwikiriwe n'agakiza n'amaraso yawe Haleluya nyir'ibihe uzaba usumbiye iyo mibumbe mwumva nzayigenda hejuru ubwo nzajya kuramutsa uwambambiwe nzamuhobera imbonankubone Haleluya uwo munsi uzaba usumbiye iyo mibumbe mwumva nzayigenda hejuru ubwo nzajya kuramutsa uwambambiwe Haleluya nzamuhobera imbonankubone hari umunsi nzazamuka mu bicu hari umunsi iyi mibumbe yose mwumva tugenda twumva ko iriho hari umunsi nzayica hejuru hanyuma nje kureba uwambambiwe nje kureba uwamfiriye nje kureba uwameneye amaraso kandi igiciro cyinshi Data nyir'ibihe nzabizi neza ko hari umuntu uri kunumva muri iki gitondo kandi ndabizi ko hari umuntu uri gusengana muri iki gitondo ndabizi ko hari umuntu uzindutse ngo dufate umwanya dusengane ndabizi ko muri iki gitondo hari umuntu ubonye umwanya arazindutse ni byinshi byakurangaza ni byinshi wakumva kandi ni byinshi byagutwara umwanya ariko ni bingahe byanezeza umutima wawe ni bingahe bizagarura amahoro mu mutima wawe ni bingahe bizakunezeza muri iki gitondo niki cyaguha umutekano niki cyashimisha umutima wawe kandi niki cyakunezeza wowe uzindutse muri iki gitondo mbe wowe uri kunyumva niki cyanezeza umutima wawe niki cyagushimisha ko isi yakubereye mbi kandi kakubihira ubonye twisanze mu gitondo nk'iki usanze tuzindukiye mu gitondo nk'iki usanze tubyutse dushima usanze tubyutse turirimba usanze tubyutse dusenga usanze tubyutse dufite byinshi byo kukubwira Data nyir'ibihe kandi Imana ikiranuka ndabizi neza ko hari benshi bazindutse muri iki gitondo wowe Gatete uhabwa umugisha n'Imana kubera kuzindutse kugira ngo dusengane Eric umugisha w'Imana bane nawe kubera ko ubyutse mu gitondo ngo dusengane wowe aho utuye naho uherereye Jeanette Imana iguha umugisha nago nza aho uherereye wowe ariko urazindutse ngo dusengane Emi wazindutse nawe uri kunumva wazindutse kugira ngo dusengane muri iki gitondo duhamagare neza Imana ku buzima bwacu
tubwire imana ngo wabanye natwe mu bihe byatambutse none n'uyu munsi twongeye kugirirwa ubundi buntu bwo kubana nawe atakiguzi atacyo twishura ahubwo ari imbabazi zawe tukomeje kubona ubu buntu n'ubw'imana kandi ubuntu yarabutweretse yatugiriye neza kuko twari mu bihe byari bitugoye yatugiriye neza ko twari mu bihe bituvunnye yatugiriye neza ko twari mu bituruhije ariko muri iki gitondo data turazindutse imitima yacu irazindutse kandi imitima yacu iranezerewe kuko tuzi neza ko uyu munsi udasanzwe munsi ni uw'agaciro uyu munsi data turazindutse muri iki gitondo tuzinduwe no kugira ngo dushime kuko tubonye neza yawe tubonye urukundo rwawe nyamara nta kintu twishura nyamara nta kindi kiguzi twatanze nyamara ni imbabazi z'Imana nyamara ni ubuntu bwayo na kintu na kimwe dufite twakwirata na kintu na kimwe dufite twaguha nta kintu na kimwe dufite cyaba impamvu yatuvugira ninde muri iki gitondo ufite umutima uhagaze ni Yesu wenyine wakuruhura ibiguhagazemo ninde muri iki gitondo warayarira waraye mu makuba ninde wagukiza amarira muri iki gitondo ni Yesu wenyine niwe ubasha kugukiza amarira niwe ubasha kugukiza agahinda kawe ese ninde wakuruhura umuruho urushye nta wundi ni Yesu wenyine wakuruhura umuruho wawe kandi umuruho ukubabaje ariko shuti yanjye ubwo bukeye muri iki gitondo ndakwinginze zinduka nge nawe dufatanye gushima dufatanye kuvuga imirimo y'Imana tuvuge ko yatwiyeretse tugeze mu kaga twa tugeze mu makuba twa tugeze mu bitugoye twa tugeze mu bituvunnye twa tugeze aho tubasha kuvuga ntihagire utwumva twa tugeze aho turira ntihagire umuntu dutabara twa tugeze ahantu dusuka marira kandi ntihagire umuntu numwe ubasha kuduhoza twarabyutse mu gitondo tubyutse dusanga nta muntu wo kuduhoza uhari twaririwe umunsi wose dufite agahinda n'umubabaro twari kwa muganga twari mu bitaro ariko ninde wari kutugirira neza apofia imana iguhe umugisha wowe uzinduka mu gitondo ugafatanya natwe gusenga habwo umugisha n'imana kuko hari ibyo data kwifuzaho ariko nawe hari ibyo umukeneyeho data arifuza kumenya neza ko ari papa wawe ibyo ngibyo bizirikane uvuge ngo papa uranyumva papa iyo mvuze uranumva iyo mpamvu muri iki gitondo aravuga ngo mwana wanje humura ndakumva humura ibyawe ndabizi mbe wowe uzindutse uri mu majaruguru wowe uzindutse uri mu majyepfo wowe uzindutse uri burengerazuba wowe uzindutse uri burasirazuba wowe tuzindukanye mu uyu mugi uri hanze y'uyu mugi nabwo nza ahantu herereye ariko data arabizi ahantu herereye nago nza amazina yawe ariko data azi amazina yawe yose niyo mpamvu muri iki gitondo nkubwira ngo fatanya nanjye tuzamuri neza y'Imana tuvuge ngo data tubonye kugira neza kwawe ninde wundi wari kutugirira ibambe ninde wundi wari kutugirira imbabazi ninde wundi wari kumva umubabaro tubabaye ubundi agahaza kwifuza kwacu ni Yesu wenyine nkwibutse ko ari we nzira n'ukuri n'ubugingo niyo mpamvu nta ujya kwa data atamujyanye nawe niwe uzakujyana kwa data hari impamvu nyinshi zituma dushima hari impamvu nyinshi zituma tuzamura icyubahiro cye hari impamvu nyinshi zituma tuvuga imirimo ikomeye erega ndabizi neza ko mu ijoro twahuye n'ibikomeye ndabizi neza ko mu ijoro twahuye n'ibituvuna ndabizi neza ko mu ijoro hari byinshi byatubabaje ndabizi neza ko mu ijoro hari byinshi byaduteye amarira ariko wowe uzindutse mu gitondo ariko ubyutse mu gitondo ukabona Imana yakinguye fatanya nanjye gushima muri iki gitondo fatanya nanjye kuvuga imirimo y'Imana fatanya nanjye kubwira abandi by'Imana yakoze muri nimbye aravuga ngo iby'Imana ikora biradutangaza nta n'uwabimenya uko biri
iby'Imana ikora biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri, nta n'uwavuga imirimo yayo ngo ayirangize. Iby'Imana ikora birenze ibitekerezo byacu, iby'Imana ikora birenze cyane ibyo dutekereza. Nuko twahuye n'abatubwiye Imana nabi, nuko twahuye n'abavuze Imana nabi, batayivuze nk'uko biri, batavuze amazina yayo, batavuze neza imirimo yayo. Twahuye n'abantu batubeshya Imana, batubwira Imana itariho, baradushuka. Ariko ndagira nkubwire, Imana ni papa, Imana ni papa, kandi nta wundi muntu umuzana papa. Ikimuzana papa nuko afite amaraso nkaye, umwana agira amaraso nkaya se. Niyo mpamvu umuntu abyara umuntu, inyamaswa ikabyara inyamaswa. Niyo mpamvu nawe wita papa, ukamubwira ngo papa, nuko amaraso yawe, amaraso yawe n'aya papa birahuye. Imana iguhe umugisha uzindutse ngo dusengane. Ukwiye kugira amahoro yo mu mutima ya Jeni, kuko Imana ari itanga amahoro yo mu mutima, nawe ukagubwa neza. Wowe uzindutse, ndagira nkubwire ngo impamvu tuvuga ko umwana ari nka se, nuko umwana agira amaraso nka ya se. Imana ni data, natwe turabana bayo. Niki kiduhuza na papa? N'amaraso yonyine aduhuza na papa. Niki cyaguhuza na so? N'amaraso yonyine aguhuza na so. Niyo mpamvu aheza hose waba uri, aho waba utuye hose, Yesu niwe uguhuza na papa. Ninde umuza na papa? Ni Yesu. Nta wundi waguhuza na papa. Usu ibambe n'urukundo, ineza yawe nigiri herezo, mu biganza byawe havamo ibyiza gusa, ineza yawe nigiri herezo. Uyu munsi ufite byinshi byo gukora, uyu munsi ufite benshi bo guhura nabo, uyu munsi ufite byinshi byo kwitaho, ariko nyemerera Imana nyiribihe ikuyobore uyu munsi wose. Imana nyiribihe papa wawe ari we uza kukuyobora uyu munsi mu bikorwa byawe byose, mu ngendo zawe zose. Ndabizi neza ko ufite impamvu igutera gushima, ndabizi neza ko nawe ufite impamvu yatuma ushima. Ariko muri iki gitondo nyemerera shuti yanjye, nyemerera muri iki gitondo ufatanye nanjye gushima, uvuga imirimo y'Imana, uvuga ineza y'Imana, maze nurangiza ujye mu bikorwa byawe. Data aragushigikira mu bikorwa byawe, data aragushigikira mu mirimo yawe, data aragushigikira mu nshuti zawe, data aragushigikira ijambo ryose rivuye mu kanwa kawe. Wifata umwanya wawe ngo uhungire mu bitagira umumaro ubitindemo. Wifata umwanya wawe ngo ujye mu bitagira umumaro utindeyo. Oya, ni bibi nagaribzo. Fata umwanya wawe ujye mu bifite umumaro. Ndabizi ko hari byinshi birangaza abantu, ndabizi ko hari byinshi byagutera kwishima, ndabizi ko wajya abandi barukishima, ndabizi ko wagenda ukanywa ukishima, ndabizi ko wajya mu biro rukishima. Ariko mbere yo kubigendamo, fatanya natwe gusenga muri iki gitondo. Ubwire Imana ngo uyu munsi aho ndi bujye ndakuragiza urugendo rwanjye. Ubwire Imana ngo aho ndi bujye uyu munsi ndakuragiza urugendo rwanjye. Ndifuza kugendana nawe, ndifuza kubana nawe mu rugendo rwanjye rw'uyu munsi. Urangize ubwire Imana ngo uyu munsi ndi bujye muri ibi bikorwa ibi n'ibi, ariko ndifuza kugendana nawe. Icyampa umutima uzindutse ugafatanya nanjye gushima. Icyampa umutima wawe muri iki gitondo ugafatanya nanjye kuvuga imirimo y'Imana. Icyampa muri iki gitondo umutima ukanezererwa no kuvuga ngo data, nongeye kugirirwa ubuntu, nongeye kugirirwa imbabazi, nongeye kubona ineza yawe mu maso yanjye. Erega mu ijoro twaciye mu bikomeye, erega mu ijoro twaciye mu biruhije, erega mu ijoro twaciye mu byatuvunnye, erega mu ijoro twahoye n'umubabaro, erega mu ijoro twaryamye nabi, erega mu ijoro twaraye nabi, abo twakunze baturaje nabi, ibyo twariye byaturaje nabi, ibyo twanyweye byaturaje nabi, aho twaryamye nabi.
ndagira nkubwire inshuti yanjye uzindutse muri iki gitondo ufatanyije nanjye gusenga, ndagira nkwibutse ko nta wundi muntu wari kugukunda ngo gukundire n'ingeso zawe, nta wundi muntu wari kugukunda ngo gukundane na kamere zawe, nta wundi muntu wari kugukunda ngo gukundane n'ibibazo byawe. Ugukunze wese kuvaho kubera ko uri umunyabibazo, umutura ibibazo. Umuntu wese mumenyanye ejo aragenda kubera ko umutura ibibazo. Ninde ugutura ibibazo? Ni Yesu wenyine. Ndagira nkubwire ko Imana nyiribihe, Imana iragukunda. Wowe uzindutse iradukunda. Nkubwire ngo Imana iragukunda. Imana igukunda kubera ko izi neza ko umutima wawe uyikeneye, kandi nawe ukeneye ko uyita papa. Ninde muntu wari kukugirira neza? Ibyo wariye byaraguhagamye, byaguhagazemo. Abo wize nk'inshuti ntago bakubereye inshuti. Abo wizeye ugaha ibyawe barabiriye baragenda ntabwo bagarutse. Abo wizeye ukabaha umwanya mu mutima wawe bashizemo ibikomere baragenda. Abo wizeye ukababwira amabanga yawe yose ntago bakubereye imfura ngo babike ibanga, ahubwo barariye bamaze kurya bamaze guhaga bibagirwa ibanga wabibikije maze barishyira hanze. Ndabizi ko uwo wizeye ukamubitsa ibanga niwe warimennye, niwe warishize hanze. Imana ba, Imana papa, Imana data, Imana so, Imana umubyeyi wawe niyo yonyine yo kubitsa ibanga. Uririmbye arangirira abanga muze mwihererane nanjye, musanga ahantu hatari abantu. Nimuze mwihererane nanjye, musanga ahantu hatari abantu benshi. Nimumara kunsanga ahantu hatari abantu, njyewe namwe. Ndabizi ko shuti yanjye ufite ikibazo, ufite ikigeragezo kikubanye ikibazo, ufite ikigeragezo kikuvunye, ufite ikigeragezo kikugoye. Ariko ninde wakugirira neza mu kigeragezo cyawe? Ku kigeragezo cyawe wirwariza wenyine, konzi ko mu kigeragezo cyawe nta wundi wakumva. Ariko nagira nkubwire data ugira neza, papa ugira neza, umubyeyi ugira neza, umutunzi w'imbabazi so mu ijuru arabizi azi umubabaro wawe, arabizi azi agahinda kawe, arabizi ko ari we wenyine wanezeza umutima wawe, nta wundi muntu ushobora kunezeza umutima wawe. Waciye mu bihe byagukomereye, nshuti yanjye uri kunyumva uzindutse, buretse kugenda mu bindi, banza ufata aka kanya tubanze tubwire Imana ngo tugize umugisha tubonye bukeye. Tugushimiye ko bukeye, tugushimiye ko ijoro ritambutse ryari igicucu cy'urupfu, none twisanze mu kindi gitondo cy'umugisha. Mbere yuko twagira ibyo dukora byose, turafata umwanya tugushimire kwabanye natwe, tukuragize n'ibindi biri imbere. Buretse kugenda, banza ufatanye nanjye kuragiza Imana ibyo uciyemo muri iri joro n'Imana ibizi, ibyo unyuzemo muri iri joro n'Imana ibizi. Nta kindi cyari buze gukunda, nta kindi cyari buze kwemera, ariko kubw'ineza y'imbabazi z'Imana twisanze muri iki gitondo, atari ikindi mpamvu, atari ikindi kiguzi twatanze, nta kindi kintu twishyura, ahubwo data yatweretse urukundo rwe, data yatweretse imbabazi ze, ahabwa icyubahiro. Duciye bugufi muri iki gitondo, data turagushimye, data turaguhimbaje, data tubonye ineza yawe, data tubonye urukundo rwawe, data tubonye kugira neza kwawe, data tubonye imbabazi zawe. Apofi ari gusenga abwira Imana ngo hari ibyo agukeneyeho, kandi koko uri umubyeyi ubasha kubimuha. John arasenga avuga ati hari ibyo ngukeneyeho, nta wundi muntu wabiguha, nawe ni data wenyine waguha ibyo ukeneye. Data wenyine niwe waguhaza, wahaza kwifuza kwawe.
data wenyine ni wuziko ari we wishingikirijeho mwisi abandi bose baratubesha nabakomeretse imitima yacu Liliane ninde wanezeza umutima wawe ku mutima ufite ibiwugoye Foste uri kutwumva ninde wanezeza umutima wawe Kevin ninde wanezeza umutima wawe usibye papa wenyine ukumvira muri iki gitondo Gustavo ninde wakunezeza umutima usibye data wenyine uzibye ukeneye akakugirira neza Liliane ninde wakumva umubabaro wawe ko twakunza abantu tukabereka imitima yacu tukayibaha barangiza bakadukomeretsa ko twafashije abantu bashonje bababaye bamara kugenda bamara kugira aho bagera bakatwirengagiza bakatwibagirwa ko twahaye abantu imbaraga zacu bakadukoresha iby'uburetwa ariko byarangiza bakatwima agaciro ko twagiye guha abantu imibyizi tukabahingira tukabaha imibyizi yacu tukabaha imbaraga zacu n'amaboko ariko bakabyirenza byakwera bakabitwima tugasonza ko wakunze umuntu abandi bose wabaretse ariko wamara kumukunda byarangiza akagusiga akagenda agakomeretsa umutima wawe kandi abandi bose wari wabaretse ko twishyuriye abana amashuri bakarangiza kwiga ariko barangiza kwiga ntibabimenye ninde mwisi wakugirira neza ninde mwisi wahaza kwifuza ku mutima wawe ninde mwisi wabona ibyo ukeneye akabiguha ni so wenyine bandi bose bakwishyuza amafaranga menshi bandi bose babigucurira bandi bose bagucunaguza ariko Yesu ariko data ariko umubyeyi ariko Imana nyiribihe ariko papa wawe nago yagucunaguza Jabla ninde wanezeza umutima wawe ninde uzi ibyo ukeneye Jablan ninde uzi kubabaye ninde uzi agahinda kari mu mutima wawe usibye wowe nyine ninde wakumva ko mu isi nta muntu wagutega amatwi wagutega amatwi yafite ikindi agushakaho ninde wakwishura amadeni yawe ninde wakwishurira amadeni ufite ko benshi batinya no guca muri karitsiye bakajya gucikira kubera amadeni kandi nyuma y'ideni agafata irindi deni kubera ko nta yandi mahitamo afite ubuzima bukugoye ubuzima bukuruhije ubuzima bukubabaje ubuzima bukugoye ninde ukukumva agahaza kwifuza ku mutima wawe nawe iso wenyine ni ubasha kuramu wabaro wawe iso wenyine ni ubasha kureba ubabaye maze akakugirira neza akabiguhera ubuntu atakiguzi na kimwe wishura none ninde muntu mwisi wamenya ko waraye wicaye ninde uzi ko waraye wicaye ko nuwo mwararanye yari ari kwisinzirira wukarara wicaye nawe ninde uzi ko business yawe yajemo ibibazo ninde ubizi ariko ninde ushinzwe kubimenya nawe ninde ushinzwe kumenya ko abana bawe baburaye ubwiye ngo wampaye igihumbi akiguha yiciraguraho cyangwa se akanakikwima cyangwa se ukakimwaka nta n'icyo afite akakubwira ngo nta kintu mfite ugasigara umutima uguhagazemo ariko ninde muntu mwisi yababaho wakwikorera ibibazo byawe nta muntu numwe mwisi yababaho wakwikorera ibibazo byawe niwe wenyine ibibazo byawe uzimenyera ninde wo kumva umubaro wawe ninde wo kumva agahinda kawe ndagira ngo nkubwire ko data wenyine Dr. G ariwe dufite kwiringira kuko niwe uzi ibyo ukeneye byose niwe uzi ibiri mu mutima wawe nawe uzi icyifuzo cyawe
nyamara abandi bose ubabwira icyifuzo nago bacumva. Nyamara hari uwabwiye ngo nguriza amafaranga, ariko kugeza ubu ngubu ntayaraguha kandi warubyizeye. Patrick, wowe uzindutse mu gitondo nk'iki, bandi basinziriye, abandi baraho batabyitayeho batabireba, wowe uzindutse ngo dusengane Imana iguhe umugisha. Wowe washyizeho interineti ngo dusengane Imana iguhe umugisha. Wowe wafunguye radiyo ngo dusengane Imana iguhe umugisha. Wasanga wicaye mu kazi, Imana ikugendereye mu kazi, nubwo kaba ari intica ntikize. Abantu benshi bakora akazi ariko bakarutwa n'abashomeri, ugasanga amafaranga ukorera ntago yagukiza, nyamara waraye amajoro wicaye. Imana irabizi ariko bosi wawe ntago abizi. Niyo yabimenya afite ibindi yitaho, wowe ntakwitayeho. Cyazi ni uko agufite nk'umukozi, uraye aho ngaho, uraye wicaye, uri kunumva muri iki gitondo. Ndagira nkubwire ngo data wenyine ni uzi imibaro yawe. Iteka uko usenze uvuge ngo data ndi imbere yawe, data niwe wenyine uzi ibyo nkeneye, data niwe wenyine uzi ibyo ngushakaho, data niwe wenyine ubasha kunumva, nta wundi muntu mbonye ko yanumva. None ko n'abana wabyaye ubahamagara ntibakwitabe bakakwihorera, kandi warabatanzeho ikiguzi kinini, ariko ukababwira ngo bana banje mungereho ntibaze. Bana banje bimeze gutya na gutya, tuzaza mama, tuzaza papa, ugategereza ugaheba. Ninde wo kubwira ibyawe? Ninde wo kubwira ibyawe? Ninde wo kubwira ko ubabaye? Ninde wo kumvisha umubabaro wawe? Ni Nyagasani wenyine, ni Kristo wenyine wo kukumva akakugirira neza. Na mama wawe na papa wawe wamubwira uko ubabaye, wamubwira uko ubabaye ntabyumve. Erineste, wowe wazinduka mu gitondo ngo wumve ineza y'Imana, wumve kugira neza kwayo. Erineste, Imana izi ibyo ukeneye, nge ntago mbizi, ariko data arabizi. Data arabizi impamvu aya masaha uri maso, azi impamvu yabyo, ntago ngiye mbizi. Nta nicyo ngiye naguha ngo kikunezereza umutima, ntacyo. Ariko data azi icyakunezeza umutima. Wowe waraye pfiyo aho hasi mu gishanga, wowe waraye pfiyo aho hasi mu mibande, aho ngaho mu bibazo, aho ngaho uraraye wigunze, data arabizi ko ariho waraye. Wowe uzindutse ugiye gushishura muri iki gitondo, amasaha yo kugenda yageze, urabyutse ngo uhagere kare. Data ahaze kwifuza k'umutima wawe. Data aguha ifunguro rigendanye n'irigukwiriye. Data akugenere ifunguro ryawe ry'umunsi. Kubera ko abo ugiye gukorera na wapi ntago bayaguha, nta nubwo babyishimiye. Bumva wabakorera ugataha ntacyo baguhaye, bumva bakubyaza umusaruro. Batubyaje imisaruro igihe kinini, nawe barumva uyu mwanya bakubyaza umusaruro. Ariko ndagira nkubwire, niba uri kunumva, Yesu arabizi. Data arakuzi, azi ubuzima ubayemo, azi intambwe zawe, azi imibereho yawe, azi ibyanezeza umutima wawe. Isi itwaye abantu ibagize bizi, benshi barihebye barashaka kwiyahura, benshi bagize umubabaro n'agahinda gakabije barashaka gupfa. Umuntu arifata kumva arashaka gupfa, umuntu arifata kumva yagenda kwiyahura, kubera ko birenze imitekerereze ye, kubera ko bimaze kurenga urwego rw'ubuzima, kubera ko bimaze kurenga urwego rw'uko yabitekereza. Ariko ndagira nkubwire inshuti yanjye, wowe uzindutse ngo dusengane muri iki gitondo, nta mpamvu yo kwiyahura, nta mpamvu yo kwiyica, nta mpamvu y'agahinda gakabije, nta mpamvu y'umubabaro ungana gutyo. Ndagira nkubwire ngo kwa Yesu dufite ubutware, dufite n'ubushobozi, iyo twizeye amagambo ye nk'uko yatubwiye. Ndagira nkubwire rega nawe muri iki gitondo, ibihe byo uriho uracamwo wasanga nta Yesu utunze muri wowe, ariko umuririmbyi yaravuze ngo ay'Imana y'ukuri komeza kunyobora.
uranshishe mu nzira yo kubaho. Arangije aravuga ngo mwami kubaho nagufitse bintera ubwoba namaganya, ndetse byangeza no mu rupfu vuba. Bantu benshi bari kujya mu rupfu. Kubaho udafite nyagasani muri wowe, kubaho utazi icyo data asobanuye kuri wowe, kubaho udatunze Yesu muri wowe, kubaho utamutunze muri wowe ni agahinda n'umuboro gusa, ndetse byakugeza no gupfa. Ariko wowe uzindutse muri iki gitondo, ndabizi neza ko Imana ifite umugisha wawe kandi yiteguye kuwuguha. Buretse gato kujya mu bikurangaza, buretse gato kugenda mu bigutesha umwanya, ndabizi ko urabijyamo. Uragenda ujya muri siporo, ujye gusimbuka, uragenda ujye muri filime, uragenda ujye muri topiki zisekeje, uragenda ujye muri entertainment, urajya muri byinshi byanezeza umutima wawe. Ariko mva ndakubwire, grace Imana izi ibyo ukeneye, izi biri mu mutima wawe, izi ibyo ushaka. Njye ntago mbizi ngo mbiguhe, ariko data aravuga nanjye nkubwire ngo ni papa wawe, ni papa wawe, azi ibyo ukeneye byose, azi umubabaro wawe, azi agahinda kawe, azi ibyo ushaka byose. Reka kugenda ugende ufite kwizera ko Yesu arabikora. Visenti, uzindutse uri ahantu njye ntazi, ufite icyifuzo njye ntazi, ufite ibyo uri kurasengera. Hari ubwo twazindutse mu gitondo tugenda ahantu, aya masaha tugenda ahantu kuvunika twirwa dukora, ariko bigeze mu masaha y'umugoroba batwima ibyo twakoreye, batwima ibyo twavunikiye. Wasanga nawe bakwima ibyo wavunikiye, wasanga nawe bataguha ibyo wakoreye. Ariko nyumvira ndakubwire muri iki gitondo, hari inshuti nziza ni Yesu, hari inshuti nziza yakumva gusenga kwawe, hari inshuti nziza yaguha igeno rigukwiriye, hari inshuti nziza ibasha guhembura umutima wawe, hari inshuti nziza ibasha guhembura umutima wawe. Imitima yacu yahemburwa nande? Imana niyo nkuru, kandi koko niyo nkuru, izi ibyo ukeneye, izi ibyo ushaka byose. Ishimwe kuko ariyo ihaza kwifuza ku mutima wawe. Ishimwe uzindutse ufite ibyo ushaka kuri papa, niyo nkuru uzindutse ufite ibyo ushaka kuri papa. Ariko ndatura nkubwira ngo ubyakire mu izina rya Yesu, kuko Imana niyo papa wawe, Imana niyo so, niyizi ibyo ukeneye. Abandi mu isi barakubesha, narabibonye ko mu isi umuntu agukurikira afite icyo agushakaho, narabibonye ko mu isi umuntu agukurikira afite icyo agukuraho. Ariko umva nkubwire, kugeza ubu nonaha muri iki gitondo, nta wundi ugikuraho, ni papa wenyine. Nta wundi ukibonaho, ni papa wenyine. Kuko urazinduka ujya gushakisha, bikarangira utashye nta kintu uzanye. Ubona abacuruzi bakarira, nawe udacuruza ukarira. Ubona abakozi bakora bakarira, nawe udakora ukarira. Ndagira ngo ubwire, nta kintu na kimwe cyabasha kunyura umutima w'umuntu, kubera ko umutima w'umuntu ukeneye byinshi, ukeneye byose, ukeneye ibyo yifuza byose. Turifuza mu isi tukanezeza imibiri yacu, turifuza mu isi tukanezeza imibiri yacu, tukifuza ko tubaho nk'uko tubishaka. Nibyo koko, nibyo koko, ubaho uko ubishaka, wumva waho uko ubishaka, ariko ntabwo isi gukundira. Ariko data, Imana, papa wawe, umubyeyi arabizi ko hari ibyo ukeneye, kandi isi itabiguha. Isi nta cyizere yaguha, isi nta byiringiro yaguha, isi nta mibereho yaguha. Tubura abacu bari beza, tubura abacu bari beza, tubura abantu bacu bakagenda bari beza, tukabashingura. Isi nta cyizere itanga, isi nta byishimo itanga, isi nta munezero itanga, isi nta mahoro itanga. Isi byayo ni ukubabara gusa, isi byayo ni ukurira gusa, isi nta bitwenge igira. Oya, isi ni mbi cyane. Ariko ndagira nkubwire, uko yamera kose, ibyo yakwikora byose, hari umunsi tuzimuka,
umuririmbyi arangije aririmba amagambo akomeye, arangije aravuga ngo imyumbe y'umwumva n'amatwi yanyu, hari umunsi tuzayigenda hejuru tuze kureba uwatubambiwe, kandi tuzamubona amaso ku maso. Ngire ko ari umunsi tuzanezerwa, iyo mibumbe numva nzayigenda hejuru, tuzazamuka mu bicu hanyuma tujye guhura n'uwatubambiwe. Haleluya, nzamuhobera imbonankubone. Humura Apofia, hari umunsi noneho uzabona Yesu, noneho ugaseka biruta birushijeho. Hari abantu benshi baza kuri social media, hari abantu benshi bumva radio, hari abantu benshi bareba televiziyo, ariko bashaka kureba niki cyamubabura umubabaro, niki cyanezeza umutima we, niki cyatuma yishima. Ariko ndagira nkubwire mu isi ikintu cyatuma unezererwa ni kimwe. Yesu yaravuze ngo niwe ugira amahoro menshi, aravuga ngo niwe utanga amahoro menshi. Data niwe wenyine ubasha kunezeza imitima yacu, kuko niwe utanga amahoro aruta ab'isi batanga. None mu isi niki cyatuma useka? Ni ukujya kureba iby'abantu bari kwishimira nawe ugakoma mu mashu ugaseka, ariko wataha wagera mu rugo ugasanga igikomere cyawe kiracyakomanga. Nta kintu na kimwe cyakunezeza mu isi. Uzi kubaho uri mu isi, uzi ngo urishima, ariko mu kanya nk'ako guhumbya ukaba utangiye kurira. Ni uko twisanze mu isi, ni nako dukwiye kuyibamo tugashima. Aho dutuye, aho tuba, nabwo amafaranga ariyo yaduhaye ibyishimo. Abantu benshi bashonje, hari ubwo bumva amafaranga ariyo yonyine yamuha ibyishimo, kubera ko ashonje yumva yarya akumva aguwe neza. Ntabwo ari byo byakunezeza nshuti yanjye. Ikintu cyaguha amahoro ni kimwe, ni Data ubasha kuguha amahoro mu mutima. None nyamugani wawe, uzi ko wakunze umuntu ukamuha urukundo, warangiza ejo wajya kubona ukabona abakeba bawe nibo batangiye kukuyobora, nibo batangiye kukugenera. Rani Imana irabizi ko uyishaka, kandi ni papa, kandi izi ibyo uyikeneyeho byose. Izi ko umutima wawe unyotewe, kubera ko niki mu isi cyagusetsa? Erega mu isi baratubabaza, nabikubwiye, ntago bakunezeza umutima. Mu isi barakubabaza, ugendana n'umuntu mukavugana ko mugiye aha, mugagera imbere ukabona akase izindi nzira, aragusize, arakuretse, agusize wenyine. Kandi hari abandi waretse kugendana nabo, ukamuha umwanya wawe ntabiha agaciro.
ukamwemerera ntabibone ukemera ukamuha imbaraga zawe ntabibone ukemera ugasuzugurwa kubwe ukemera ugatukwa kubwe ariko ntabibone ndagira ngo nkubwire niba wowe uri kunyumva muri iki gitondo mama Omar imana izi gukeneye ku mutima wawe nta undi muntu wabiguha nuwabiguha ejo yabikwishyuza cyangwa akagucyurira ariko data azi ibyo ukeneye mu mutima wawe mama Omar data azi ibyo ukeneye mu mutima wawe abavandimwe bawe barakwihorera ibyo birakureba munyarwanda yaravuze ngo igisebe cy'undi ntago cyakubuza kwisinzirira niyo mpamvu muri iki gitondo nawe umenya ibyawe ariko data ni papa ariko imana ni papa wawe wayitabaza nta wundi muntu uri hafi yawe data wamutabaza akagutabara nta wundi muntu uri hafi ngo agutabare kigali yo niyo umuntu agiye kukurangira kwa runaka arakubwira tufitemo igihumbi ikigali ho niyo umuntu agiye kukurangira ku muturanyi arakwishyuza ariko ndagira nkubwire wowe riri uzindutse imana izi neza ko ukeneye kuyoboza inzira humura irakuyobora imana irabizi ko ubuzima bwawe babubarira muri karande imana irabizi umaze imyaka ingahe ko n'abana wateruye uyu munsi babyaye ko bashatse wowe ko no kubona ukubaza izina ngo byanze nuje ari kubaza birangira kubereye inyatsi noneho byarangira bakakubwira ngo ni karande none uzaguma muri karande kugeza ryari ndiko ndakubaza wowe muri karande ni ryari uzavamwo ko bakubwira ko hari imikoshi y'iwanyu kwabwira ko hari karande z'iwanyu zagukurikiye iwanyu ntawe ukora ubukwe iwanyu ntawe wubaka ngo amare kabiri n'urwubatse ntirurara iwanyu ntawe ubyara n'ubyaye barapfa iwanyu barya bigoranye wavukiye mu batindi ukuriye mu batindi n'ukubwiye ngo tugende nkugurire ibiryo uramubwira ngo wayampaye kandi yari agiye kukugurira ubwo butindi ni wavukiyemo ni bukuriyemo sise kumurimo bamwe barasese aragira ngo ndagira nkubwire ngo uwo mu ruho ntago ari wakuri ntago ari wavukiyemo si uzakuriramo mukesha imana waramutse gitondo cyiza ese waba uzi ko Yesu agukunda waba uzi ko imana igukunda muri iki gitondo waba uzi ko hari ibyo yiteguye kugukorera isi itaguha waba uzi ko hari icyo data afite mu kiganza kandi yiteguye kuguhereza muri iki gitondo none iwanyu ninde washatse akararayo kabiri wowe ugomba gushaka mu izina rya Yesu Kristo wowe ushaka wowe ugomba gushaka ukabyara none nta ubyara wanyu nta ubyara wowe ugomba kubyara mu izina rya Yesu none mubayeho mu madeni bagutereza cyamunara cyangwa bagiye guteza cyamunara mutima uguhagazemo mutima uragusimbutse ninde muntu wakura icyo cyamunara nawe banke ntabwo yiteguye gukura icyo cyamunara ahubwo yiteguye gushaka umuguzi uza kugura nshuti yanjye ninde wanezeza umutima wawe ku mutima wawe ubabaye ninde wanezeza umutima wawe ninde wababaza uwo data yanejeje data yiteguye kukunezeza umutima Clemence we Yesu yiteguye kukunezeza umutima Samuel we Yesu azi ibyo ukeneye mu mutima wawe njye ntago mbizi n'umuntu turi gusengana ntago abizi kuko sinzi naho uryamye wasanga imbaraga sazarize kurya waraye wicaye wasanga waraye uri kurira Charles we wasanga ari ikimana igushaka muri iki gitondo sharire wasanga umutima wawe wamaze kugera imbere y'Imana maze ufungura umuryango papa azi ibyo ukeneye niwe wabiguha erega nta wundi muntu waguha ibyo ukeneye kubera ko ntago babizi nubwiye ngo nguriza amafaranga arayakwima niyo yaguhaye kuruhoza ku nkeke ntatuma usinzira ugomba kumwishyura amafaranga ye ugomba kumwishyura amafaranga ye mutima uguhagazemo ariko ndagira ngo ubwire we Francine
mutima nubwo uhagazemo imana niyifite igishoro niyo yaguha ikagushorera ubundi ubuzima bukagenda neza ariko uyu munsi umutima wawe nubasha kubyakira kubera iki wavukiye mu rugo rw'abatindi urangije urukuriramo wavukiye mu rugo rw'abakire uvuka neza ukura neza ariko mwavukanye indwara idakira Alexandre ndagira nkubwire ngo iyo ndwara wumva ko warayivukanye ariko ndagira nkubwire ngo data arayikiza bantu benshi bafite ubwoba bantu benshi bafite ubwoba bw'ubuzima bantu benshi bafite ubwoba bwo kubaho Vensa ndagira nkubwire ngo Imana niyo yishura amadeni Imana yakwishurira amadeni kandi reka nkubwire twamenye neza ko hagati yanjye na data nta wundi muhuza uhari usibye amaraso ya Yesu usibye amaraso erega we waje mu isi nta ruhare wabigizemo erega wisanze mu isi nawe utabihisemo erega waje mu isi utahisemo kuvukira kwa runaka birangije wisanga mu isi nta mpamvu yo kwicira urubanza nta mpamvu yo kwiyahura nta mpamvu yo gushaka kwibuza ubuzima kubera ko waje mu isi uyisangamo nta ruhare wabigizemo Imana yakuremye ikakuzana mu isi yari ibizi neza ikigambiri yari izi neza icyuzamara ntabwo wowe waje mu isi wabigizemo uruhare oya nawe wagiye kubona wavutse kandi wavukiye kwa runaka ntabwo ari wari buze guhitamo uzi nkanjye bampitishamo bakambaza ngo mvukire he uza hantu nari kuvuga ariko nyine aho wavukiye aho ni kwa mvukiye he kuko ntaho uraho nyine ntaho uvukiye uri kwansigaye amatengo nyine nta ariko reka nkubwire Imana izi umubabaro wawe izi aho wavukiye izi aho wabyirukiye izi ukuntu twabyirutse badutuka izi ukuntu twabyirutse baduha ibiryo baciyemo tukabirya izi ukuntu ubuzima bwagoranye izi ndwara ziwanyu uko ngo ari indwara za karande izo ndwara zose ukuntu zikurikirana irabizi ko kuba udatera imbere ngo byatewe ngo n'umuntu ngo wagiriye neza ngo byatewe n'umuntu wakuroze Imana irabizi ko duturanye n'abarozi baturoga buri munsi ntago bifuza ko tubaho ariko ndagira nkubwire abo barozi barakizwa cyangwa bapfe ibyo ni ukuri wa murozi we niba nawe uri kutwumvira umurozi urakizwa ube mwiza cyangwa upfe dufite abantu bafite imitima imeze nk'iy'abarozi bagira amashari ariko nagira ngo ubwire ngo umutima w'ishari ureke kubera ko mwene so azakubanaho nyamara ubwo bikora gutyo nawe urifuza kubaho bantu berifuza kubaho ariko ubwo wifuza kubaho wemere na mwene so abeho wemere na mwene so abeho ntumubuze ubuzima ntumuvutse ubuzima uri kunyumva we wavukiye he wakuriye he wakuriye kwande ninde wakureze warezwe urye nkoni warezwe n'inkoni ukubitwa uzi nkoni badukubise baradukubise mugani wa wa mwana ngo badukubita nka nk'ingoma y'abaporoso baradukubise ibibuno biragenda bizana kentusi baradukubita ariko umunsi twarakuze wowe wavutse udakubitwa ntuzi n'inkoni cyari cyo ibyo ntago ari ikibazo ntago Imana irya ruswa ngo runaka baravugiye kwa runaka ngo nawe uvukire aho ngaho mu batindi ndagira ngo ubwire inshuti yanjye yewe Rosette we Imana izi impamvu uriho Imana izi impamvu yakuzanye mu isi John we Imana izi impamvu yakuzanye mu isi niyo mpamvu Imana izi ibyukeneyeho John we nta ntambara nimwe Imana itarwana kuri wowe ngo ibure kuyitsinda intambara zose Imana irwana ku buzima bwawe irazitsinda rimwe na rimwe iyo tuje kuri social media tukaza kuri social media tukaza gufungura radio tukaza gufungura televiziyo rimwe na rimwe iyo tugiye kuri WhatsApp rimwe na rimwe iyo tugiye kuri TikTok rimwe na rimwe iyo tuje kuri TikTok rimwe na rimwe iyo tugiye kuri YouTube rimwe na rimwe iyo tugiye kuri Instagram rimwe na rimwe iyo tugiye ku ma social network tuba tugiye gushaka ikintu cyanezeza imitima yacu tuba tugiye kuri utu video dusekeje ugaseka ariko mukanya wumva ikibazo cyongeye kigakomanga nago ka kandi kakumaza ikibazo amadeni yawe arakomeza agakomanga ubugumba bwawe urakomeza bugakomanga inzara y'iwawe irakomeza igakomanga ubukene bwawe burakomeza bugakomanga keredi irakomanga
kugumirwa birakomanga basore benshi barihebye ntago babizi niba bazashaka abasore benshi barihebye ntago babizi niba bazashaka abagore mbese Sandrine we ugira ngo Imana ntizi ibyo uyikeneyeho ugira ngo Imana ntizi ibyo uyishakaho Imana irabizi ko uri umukobwa ukeneye kubaka ukaba umugore ariko biragukwiriye kutangira kwiyumvamo ko uri umugore uyu munsi niba utanabishaka ugomba kuba we hari benshi rega bashatse nubwo turimo turibaza ko twe bitakunda hari benshi bashatse ashaka umugabo amukunze ushaka umugabo amukunze sha bandi basore wabanze hanyuma nawe kwereka ko gukunze ugezeyo rero ibyabaye n'agahomera munwa wagize ngo niwe wenyine usanga hari bamukeba barindwe usanga ufite bamukeba rega ubwo turira ko tudafite amafaranga hari abarira ko bayafite yababereye ibibazo ntago umugabo udafite amafaranga ntago yajya mu bagore benshi ariko n'abayafite bose ntago bajyayo wumva ikinyarwanda mvuze neza wumva ubutumwa ntanze ubwumve neza utanyumva nabi nta mugabo nyine wajya mu mafaranga nta mugabo nyine wajya muri ibyo akeneye amafaranga yabuze amafaranga ukeneye amafaranga uri umugabo ukeneye amafaranga niba ukeneye amafaranga Imana iyaguhe ariko ikibazo ni kimwe ni ukuba ukeneye amafaranga wamara kuyabona ukababaza umutima wagukunze ukaba ufite umugore akaba ari afite bamukeba bane yewe data we n'udufaranga twose mukoreye tukajya kwa mukeba none se hari umugabo wajya gutunga ingo eshatu adafite amafaranga ahubwo afite udufaranga udufaranga Imana iguhaye ntabwo itiguhaye ngo ujye kudukoresha mabi n'amahano ndabizi nyine ibyo ndi kukubwira ntiwabikunda ntiwanabishaka ariko ngiye nkugira inama erega hari abenshi bababaye hano hanze nkubwira abagabo badafite akazi badafite amafaranga batunzwe n'abagore nkubwira agahinda kabo nkubwira umubabaro wabo bene uwo mugabo ahorana umubabaro n'agahinda bidashira bene uwo mugabo ahorana ipfunwe uzi kubona umugore we wahashye nta kintu bitwaye ko mufatanyije urugo umugore aramutse ari umwana mwiza nta kibazo umugore aramutse ari umwana mwiza nyambo Eugenie Imana izi ibyo ukeneye mu mutima wawe Imana izi ibyo wifuza Alfred Dani Imana izi ibyo ushaka King Fabo Imana izi ibi byose mukeneye Imana irabizi ko mugomba kubaho ubuzima bwiza Rosette Imana irabizi ko waba umumama mwiza erega Imana izi ibyo dukeneye twe mbere yuko tubisaba ariko niba uyemera ukabibwira ngo papa ndakwinginze uyobore intambwe zanjye zose ngewe nariyoboye birananira ngewe nariyoboye birananira tujye tuvuga ngo abagabo badafite akazi batunzwe n'abagore bahorana ipfunwe bahorana umubabaro babura ibyishimo kabone n'ubwo umugore yaba nta kintu amubwira cyangwa ntacyo amutwara none se uyu mugabo muhuye ninde muntu wamenya umubabaro we usibye papa usibye Imana nyiribihe usibye umunyembabazi data ko ari we wamenya umubabaro none se uyu mugabo ugira ngo hari abagore yapfa kujyamo kare ntago bikunda ntago yagira uhuri umugore ahubwo icyo gihe ntago wagera bamukeba wawe wayeho utuje udafite bamukeba ariko hari umugabo wamara kubona udufaranga nk'utwo Imana imuzahuye amaze kubona udufaranga buri munsi agashaka umugore neje agashaka umugore neje agashaka undi akwanywa agacupa akinywera agacupa yamara kumva hakagejeje bikarangira ashatse undi mugore wowe ukaba uri aho ukaba ufite mukeba ejo wajya kubona ukabona ugize undi mukeba kubera iyihe mpamvu erega reka nkubwire amafaranga turiho turayasengera turiho turayasaba turiho turabwira Imana ngo iduhe amafaranga ariko reka nkubwire uko tubwira Imana ngo iduhe amafaranga irabizi neza ko ushobora kuyamanajinga neza ukagira urugo rwiza kubera ko ufite amafaranga hari n'abandi binanira bikamunanira hari abagore benshi turi gusengana bari kurira
kubera abamuke baba bajengereje hari abagore benshi turi gusengana bari kurira amashuka niyaza umubabaro wabo amashuka niyaza agahinda kabo barara barira sha nyamara kera akiri umukobwa yarasengaga mana ngo uzampe umugabo mwiza ngo uzampe umugabo hari n'uri gusenga ngo wapfa kumumpa ngo ariko ngo nkaba nitwa ko mufite uzi ibyifuzo abantu bafite bantu bafite ibyifuzo biri ku rundi rwego bantu bafite ibyifuzo birenze ibyo ngibyo uri gusengera akarira gacuka akarira kadira marira kava mu gihanga akarira kavuza induru yavukiye mu muryango ubabaye agize amahirwe arabyirutse hari aho Imana imugejeje none amaze kubyiruka ashatse umugabo amaze gushaka umugabo umugabo namuteye umubabaro amaze kugutera umubabaro none na urabyaye cyangwa ntubyaye mubonye amafaranga cyangwa murayabuze ubuze n'ikindi kintu cyanezeza umutima wawe wa mukobwa we uri kunumva muri iki gitondo ese ubasha kwihagararaho ese ubasha guhamya ko uri umukobwa kandi ufite icyerekezo cyo kuba umugore imana ikuremere umugabo ugukwiriye mwakire mu izina rya Yesu kandi ubihamishe ijambo rivuga ngo amena imana ikuremere umugabo mu izina rya Yesu Kristo imana irabizi ko ukeneye umugabo mwiza nawe ugomba kuba umukobwa mwiza niba ukeneye umugore mwiza nawe ugomba kuba umugabo mwiza uza abasore birwa bajyana abakobwa kubasengerera akagenda bakicara mu kabari akabasengerera akagusengerera uri umukobwa akakugurira amayoga ukanywa ngo ni sheri wawe ngo ni crush wawe ngo ni inshuti yawe uwe cyizere Imana ikugira icyizere nawe ariko uwo musore uri kukugurira izo nzoga mukanya birarangira agiye kwishakira umukobwa wo mu rusengero ugasanga abasore barabajyana kubagurira amayoga barajya kubasindisha wajya kunuka hano mukanya barasohotse ngo uyu se wamugira umugore ngo anywa gutya niyo wanywa kamwe bavuga ko unywa cyane kandi bakubeshyera ubuze umugabo uraho uri kwirukanka wabaye agatebo bayozivu birwa gukiniraho udupira uri umukobwa basore bubu muratandukana mwatandukana akagutanga pase akagutanga pase akabwira mugenzi ati waruzi n'ikindi sha fra ati uri umukobwa ati jyayo ubona akabaraje nawe akaguhamagaye nawe murakaba muramenyanye ejo akakujyana mu kabari mugasangira icupa ejo akakujyana kubyina uraho akagugurira isabune akagura amavuta yo kwisiga ejo akaba akujyanye mu byaha mukaba muri rukanze mukaba mugiye muri ayo umutima wakaba warawukomerekeje nawe akaba waragushize aragiye kubera ko usanze afite undi mukobwa nawe ukaba muratandukanye ejo uzahora muri ayo ntabwo ikibazo ari umuntu ukijijwe ntabwo hano ndi kuvuga abakijijwe n'abadakijijwe oya ibyo birakureba n'uburenganzira bwawe ukizwe cyangwa ubyihorere uri kwirokora cyangwa nturi kwirokora kubera ko buri munsi wumva amagambo agukiza ariko ndashaka kukubwira wowe umutima wawe iyo wicaye ntukubwira ko uri gukora ikibi ntukubwira ko uri kwishyira mu kaga kuba uri umukobwa mwiza wirwa abasore bagutereraho agapira uri umukobwa ngo wifuza kuzaba umugore birwa bagukiniraho agapira udashobora gufata umwanzuro w'ubuzima bwawe cyangwa ukabona urahura uri umusore kubera ko ubonye udufaranga duke wakoreye ukumva ko kugira ngo uri mwiza cyangwa ubugezweho ari uko watujyana mu kabari ukajya kugura nyese ngiye ni umusore mubira wenda sindi mwiza nkawe cyangwa simfite amafaranga yawe ariko ndiho ndakubwira umwanzuro wawe uribuze kugeza ubuzima bwawe aharenze icyifuzo cyawe unyumve muri iki gitondo umwanzuro ufata ku buzima bwawe uribuze kukugeza aharenze ibyifuzo ufite tuguha ubuhamya bw'abagore hano hanze reka nitabe telefone urajya kumva bamamagara barenze icumi unsengere mugabo yarantaye n'abana bangahe bane bangahe batatu wowe yagutanya bangahe babiri uwo mugabo mwakundanye yagutanya abana bangahe barindwi sinzi wambwiye ko yamutanya abana barindwi ari mu nzu y'ubukode arakodesha agomba gutunga abo bana bagomba kubaho noneho umukobwa akumva ubwo buhamya yamara kumva ubwo buhamya akagira ngo abasore ni abantu umva reka nkubwize ukuri niba n'umusore mugendana niba musangira mubwira uti wa musore we rero reka nkubwire
si ikibazo cyo ko nkijijwe cyangwa ntakijijwe, ibyo ntabyo njya kukuratira nonaha. Ahubwo reka nkubwire, ubuzima bwanjye nahisemo ko buzagenda gutya na gutya. Ngomba kuba umukobwa witegura kuba umugore, ngomba kuba umukobwa witegura kuzavamo umubyeyi uzarerera umuryango, akarera n'igihugu, uzarerera Imana, akarera papa na mama. Nanjye baramzaye, ngomba kubuzara kugira ngo mzare, nuko ngomba gutegura uko nzabarera. Wibaho mu buzima bumeze nko gushakisha ukora ibyaha, nta kibazo bikore kuko n'uburenganzira bwawe, ariko tekereza ingaruka z'ubuzima bwawe ku bana bawe uzabyara. Niba turi gusengana muri iki gitondo, nago ndi kugusengera kubw'icyifuzo ufite, ahubwo niwo ndasengaga Imana nyiribihe, Imana nyiribambe ikore ku mutima wawe, iregize agahinda kawe kandi njye ntago nkazi, iregize umubabaro wawe kandi njye ntago nkuzi. Izi nkono urara ukubitwa Imana irazizi, uzabo barara bahondagura ku bikuta, kandi yarasenze Imana umugabo ariko umugabo araramukubita ku gikuta, cyangwa yarasenze Imana wampaye umugore uzamu umugore mwiza, Imana iguhaye umukobwa uraho nyine nawe uramwakiriye, cyangwa se uramwihaye, murahuye uramwihaye, nawe uragira urashimye ko Imana iguhaye umugore. Ariko umugejeje mu rugo usanze ni wawundi utashobora kunyurwa, hari abandi yasize inyuma ari bujye kureba bari buze kumufasha, bari buze kumuha ubundi bufasha akeneye. Icyampa umutima wawe ugashyiraho umurongo w'ubuzima bwawe. Wowe dusengana buri gitondo, wowe tuzindukana mu gitondo hano tuje gusenga, tugasengana ukanyumva turi gusengana, ndashaka kugusabira ikintu gikomeye. Mutima wawe, bitekerereze yawe igende ihe ubuzima bwawe umurongo. Ejo bundi hari umumama wangishaga inama ambwira ko mu rugo byanze, ndabwira nti no, ntabwo uzakomeza gukubitwa, umugabo aragukubita gute? Icarana nawe umubwire uti warankubise bihagije, warankubise, warantimbaguye, warancocaguye, waranyishe, ntakutangize n'ubundi ntaho mpagaze, n'ubundi urashaka kunyica. Ariko reka nkubwire, kuva none ntuzongera kunkubita, ntabwo bizakunda. Hari abantu babaho mu buzima bwo kwiyorohereza, ugasanga umusheri wawe akora amakosa ukayitirira buri gihe, ukamubwira ngo mbabarira kubera amarangamutima, kubera urukundo rwinshi, kubera ibintu byakubanye byinshi. Ariko nagira nkubwire, kubaho muri ubu buzima kugira ngo bibashe gukomera, ubashe kugira aho ugera, yaba mu rukundo, yaba muri business, yaba mu buzima bwawe bwa buri munsi, ni principe, ni amahame. Ushyira amahame yo kuvuga ngo nuko, ntibizarenga, sibyo? Bikagenda ukavuga ngo none ahandi umusore ngomba kuba umugabo, kandi kugira ngo mbe umugabo ninjye uzabigiramo uruhare, kandi kugira ngo mbibemo uruhare ndagenda nubaka ibi n'ibi n'ibi, nzamenya abo ngendana nabo, nzarobanura inshuti kubera ko za runaka na za runaka nabanjyana mu bigare bimeze gutya na gutya. Noneho iyo uriho urasenga birakorohera, umenya direction ubuzima bwawe bujyamo, maze wasenga ukavuga ngo Mana, niyemeje kuba umugabo kandi nzaba umugabo muzima nshingiye kuri ibi n'ibi, nzaba umugore muzima nshingiye kuri ibi n'ibi n'ibi, ningera yakampemukira akambesha akaba yarambesha urukundo nkabona ko ari kumvangavanga, nzamwicaza mvugane nawe ibi n'ibi. Imana iteka, Imana ishigikira igitekerezo cyawe, Imana ntizabura gushigikira igitekerezo cyawe, Imana izashigikira igitekerezo cyawe. Uzababyeyi barimo bari kurira, ntibitwa abagore, ntibitwa iki, bitwa ingumba, ntibabyara. Kubera iki batabyara? Ni ikigeragezo. Kubera iki batabyara? Barabaroze. Kubera iki batabyara? Barabazinze. Kubera iki batabyara? Barazisamaze kavamo. Kubera iki bazisamaze kavamo? Nibyo wabo zabakurikiranye. Kubera iki batajya gusenga, bahuye n'abapasiteri babatuburira ngo bagiye kubaderevura, barangije babaka amaturo y'umurengera, amaturo babatse ntacyo yabyaye. Ugasanga yageze mu rusengero arakomereka atana igikomere, yahuye na profete atana igikomere, yahuye n'umushumba atana igikomere, abajije umushumba, umushumba ati nanjye ndi umuntu, uraho gusubirwa wizengurukaho, ntaho ufite ujya, ntaho ufite werekeza. Ubuzima bwawe buriho budafite umurongo, nta murongo bufite.
urabyuka mu gitondo ukajya kuri WhatsApp urebe abantu bashizeho utuntu dusekeza kuri stati ugaseka mukanya ukarira, urabyuka ukajya kuri YouTube urebe inkuru bashizeho zisekeje ni za runaka na runaka mukanya wazivamo ukarira, ujya kureba komedi bashizeho ngo nawe useke ugaseka mukanya ukarira. Nihe wabonye amahoro? Ntaho, wagiye kuri TikTok bu video bwose urabureba bukarangira ugaseka ukongera ugasubira inyuma, agahinda nyine kakubanya agahinda. Ariko nagira nkubwire ngo hari umunsi ako gahinda kawe kazashira, kandi wikirize amena, wikirize amena, hari umunsi ako gahinda kawe kazashira, hari umunsi umubabaro wawe uzashira, hari umunsi ayo marira yawe azashira, hari umunsi kuganya kwawe bizarangira, hari umunsi uzarongorwa nawe ukavamo umubyeyi nk'uko mama wawe yari umubyeyi, nawe ukwiye kuba umubyeyi muzima. Innocent Nshimiyimana, Imana iguhe umugisha kubera ko uzindutse gusengana natwe. Kemet, Imana iguhe umugisha. Janet, Imana iguhe umugisha. Trezor, Imana iguhe umugisha. Imana ibahe umugisha mwese abo twasenganye. Mucyo, Imana iguhe umugisha. Jessica, Imana iguhe umugisha. Jean-Tui, Imana iguhe umugisha. Mwese abo mubyutse dusengana muri iki gitondo, Imana ibahe umugisha. Imana haze kwifuza ko imitima yanyu nange mutangire kwicara mwiyaturireho ibyiza. Hari icyo Imana iri bukore ku buzima bwawe, kandi witegure kwakira icyo Imana igiye gukora mu mibereho yawe. Nawe ukirize amena. Nta humura, nta turo watanga kugira ngo Imana ikumve. Ntaribaho, ntaribaho, ntibakubeshye. Ituro rya mbere utanga usetinga ubuzima bwawe umuronko, hanyuma usengere mu mahame yo kuvuga ngo data uri umubyeyi. Ninde ushaka kumenya gusenga ariko ngo nkwigishe gusenga? Setinga ubuzima bwawe ubuhe umuronko, ubwire Imana ngo ndashaka kuba uyu n'uyu. Numara kubisetinga gutyo, kubiha umuronko, utangire gusenga ubwire Imana ngo uri papa, nago nkwitiranya kuri data, uri data, kandi niwe wandemye ushira ku isi. None ndagusenze, ndifuza ko ubuzima bwanjye bugira icyerekezo uko nabusengeye. Data arashigikira gusenga kwawe, data umenye ibiri mu mutima wawe arabishigikira. Naho handi hose nta byishimo bihari, naho handi hose urasengera mu kigare ngo zana ituro Imana ikugirire neza, zana igitambo Imana yumve gusenga kwawe. Imana igukorera iki? Turakuderivura. Nitumara kukuderivura, ibyo bya karande by'iwanyu bikuveho. Nta kibazo, upfukame kuwa mbere bakuderivure, nujya gusengera ndi kuwa kabiri bakuderivure, nujya gusengera ndi kuwa gatatu bakuderivure. Bazahora bakuderivura, bazahora bakuderivura, buri munsi barakuderivura, barakuderivura. Se waraderivuye? Iyo deliverance bagukora waraderivuye? Turakwirukanaho imikoshi, ahubwo baragushyiramo imikoshi. Turagukuraho imikoshi, baragushyiraho indi mikoshi. Ahubwo wowe ubwawe wakwicaye ukamenya ko ubuzima bwawe bugomba kuba butariho imikoshi, ukaba umuronko nta mikoshi. Benjamin, Imana iguhe umugisha. Butabazi, Imana iguhe umugisha. Ariko reka mbabaze, ese utekereza ko ubuzima bwawe ari nde bubabaje, ko ari wenyine bibabaje? Zani turo tukuderevure, tujye ku muganga uvura. Sinzi wambwiye ngo hari umumama ngo umurokore ngo ukijijwe, ngo wazana umwana ngo tukamujyanayo ngo kumuvuza. Ngo uriya mumama arakijijwe ngo akoreshe imiti ya Kinyarwanda. Arewe, arewe. Ninde semera ko hari umupfumu? Tugende ko umupfumu twarabavumbuye amayeri yanyu. Ntujye mu bapfumu, ndakubwira ntujye mu bapfumu. Eva Mika, Imana iguhe umugisha uzindutse. Geneti, Imana iguhe umugisha. Rata, Imana izi kwifuza ku mutima wawe. Nuruka dusengere ibyifuzo. Ninde ufite icyifuzo? Nawe ufite icyifuzo, tugisengere. Nta kiguzi na kimwe wishyura kugira ngo Imana igusubirize icyifuzo cyawe, ahubwo icyo Imana ikora nuko ireba umutima wawe, kandi kareba ko wemera ko ari papa wawe, ubundi kivanga mu bibazo byawe. Wowe uri kunyumva muri iki gitondo, Imana isubize kwifuza ku mutima wawe. Imana irebe ibyo ukeneye,
Imana ibiguhera ubuntu kubera iki? Imana ni nyembabazi. Imana nta giciro iri bukwishyuze. Imana ni papa wawe. Imana irabizi ko ukeneye urugo. Imana iruguhe mu izina rya Yesu. Wakira urugo nawe ugende utunge ube muzima kandi ugire urugo ruzima rutarimo abakeba, rutarimo abagucira iruhande. Ahubwo Imana ikubakira urugo rw'umugisha. Imana irabizi ko ukeneye business. Business yabasha gutera imbere. Business yari bubashe gutera imbere. Ndakwaturaho umugisha mu izina rya Yesu kugira ngo business yawe itere imbere. Ndabizi neza ko ugomba kuba uri umusore nawe ukaba umupapa mu minsi mike. Ndatura kuba umupapa mu izina rya Yesu. Ndabizi ko ufite amadeni. Ndabizi ko Imana ariyo yishyura. We waragerageje byaranze, watangiye kugenda ukikira kugira ngo nukikira aburimo amadeni batakubona. Imana ikwishurire mu izina rya Yesu. Nge ntago nakwishurira, nge ntacyo naguha. Uri mu bitaro umazemo iminsi, uri kwa muganga umazemo igihe, uburwayi barabubuze cyangwa se wanze gukira. Imana ikiza malaria, Imana ikiza gripe, Imana ikiza Imana ibasha gukiza sida, Imana ibaza gukiza kanseri. Kandi ntago bigusaba ngo wishyure amafaranga runaka kugira ngo Imana igukize. Mutesi, Imana ihaze kwifuza ku mutima wawe. Sirivi, Imana ikugirire neza. Nawe ndabizi ufite icyifuzo, wikirize ngo amina, hanyuma amina wikiriza ibe sinya, isinya ku Imana ibigukoreye mu izina rya Yesu. Mugisha Obedi, Imana izi icyo ushaka, nge ntago nkizi. Nge ntago nakigwa, nanjye ntacyo mfite, ntago nzi icyo umutima ushaka, ariko wikirize amena. Imana ibiguhe mu izina rya Yesu. Kandi ntagire umuntu kwishyuza kugira ngo Imana ikugirire neza. Imana yiteguye kukugirira neza. Igiciro ni kimwe gusa, no kuvuga ngo papa I surrender. Papa ni wowe wenyine niringiye. Papa ni wowe wenyine wambumbye ushira mu isi, uzi ibyo nkeneye byose. Mama ntiyabimpa, papa ntiyabimpa, indwara ndwaye ntago bayikiza, ariko ubasha kuyikiza mu izina rya Yesu. Nkeneye umwana, nta wundi wampa umwana, naragerageje byaranze, umu mwana mu izina rya Yesu. Nagerageje gukora business byaranze, ariko ndakwinginze ubwo ngiye gukora business, noneho uyu munsi ndakwinginze ungeneza. Bikubesha ngo hari umuntu bivura ngo baroze business yawe ngo yahindutse inyatsi, ariko amaraso ya Yesu aze muri business yawe aminjirwemo, hanyuma iyo nyatsi bakubwira yagiyemo ivemo mu izina rya Yesu. Ngo baransengiye ngo barambwira ngo mfite inyatsi, none ko bakubwiye ko bafite inyatsi, ko bakubwiye ko ufite inyatsi, ko batayigukuyeho kandi bayibonye, barakubeshe, bakomerekeje umutima wawe. Ariko data nyiribihe, niwe ubasha komora igikomere ufite. Ndagira nkubwire ngo wikiriza mina, ubundi data ajye muri business yawe. Nta mpamvu ngo barabajya kwishyura ngo bakishyura umukozi w'Imana, wose umukozi w'Imana ngo aze ngo aminjiremo amazi ngo hanyuma ngo business yawe itere imbere. Nta kibazo, noneho ibyo abapfu birirwa n'abapfumu, uragenda uyamuhe, numara kuyamuha aze aminjiremo yigendere. Ejo ubura abakiriya, ejo uhombe, kandi uyarya yarayariye. Abantu barakorera inda zabo. Ariko nagira nkubwire, niwemera amaraso ya Kristo ivone. Yesu azi ibyo ukeneye, Yesu azi ibyo ushaka, azi ibyo wifuza, abiguhera imbabazi ze. Nta giciro, ni ubuntu. Kubera iki? Ni umunyembabazi, ni papa wawe, yiteguye kukugirira neza. Nicyo ushaka ku Mana, ucyakire mu izina rya Yesu. Wikiriza amena, usinye kuri iryo sengesho, ubundi Imana ihe umugisha imirimo y'amaboko yawe. Imana ihire ibyo ukora byose. Imana iguhe ubukwe, dore gukunda ubukwe nawe ubwifuza. Imana iguhe ubukwe, kandi iguhe ubukwe bw'umugisha. Imana iguhe abana, abana b'umugisha. Imana iguhe inzu, inzu y'umugisha, utazirwa mu manza za buri munsi. Imana iguhe ikintu cyose ukeneye, kandi reka nkubwize ukuri ku Imana. Imana irabizi ko ubikeneye, Imana irabizi ko ubishaka, kandi Imana irabizi ko ibyo byose izabiguhera ubuntu atakiguzi. Ndagira ngo nkubwire ngo ibyo mwisi byose ni wowe byaremewe, ahubwo ikibazo ni ukugira ngo ubyakire. Ariko ndagira ngo ubyakire mu izina rya Yesu. Nawe ufite icyifuzo, dusengane. Nyandikira icyifuzo cyawe, hanyuma icyifuzo cyawe tugisengere. Ejo tuzafata umwanya wo gushima. Ejo tuzashima. Ni bande bafite amashimwe twasenganye ejo? Ni bande bafite amashimwe twasenganye ejo bundi? Ni bande bafite amashimwe twasenganye ubushize? Nawe Eric, Imana ihaze kwifuza ku mutima wawe. Imana iguhe ibyo ukeneye byose. Mu isi ntiwabibona, mu isi ntawabiguha, ariko Imana nyiri ibihe irabiguha.
kuko irabifite kandi irabitanga kandi ntago bigusaba ngo wishure botera imana iguhe icyo ukeneye cyose icyo uyifuzaho ikiguhera ubuntu ntago bisaba ngo wishure igiciro ntacyo bisaba ngo ugitange kugira ngo imana iguhe ibyo ushaka imana iguhe igikundiro wowe usanze turi gusenga ukaba usanze turi gusenga imana iguhe igikundiro imana igukundisha abatabibona imana igukundisha abatagukunda imana yongere gukora ku mutima wawe David imana iguhe umugisha imana izi ibyo ukeneye nge ntago mbizi ariko data arabizi ahaze kwifuza ku mutima wawe data kugenera ifunguro rigukwiriye muri iki gitondo wakira umugisha w'imana ubwo ugiye kugenda Oliva ubwo ugiye kugenda ibyo ugiye kujyamo byose uyu munsi imana iguhire imana nyiribihe imana isumba byose n'umubyeyi wawe ndakwinginga data wumva gusenga kwawe uzi ibyo ninakwifuzaho uzi umutima we uzi ibyo ashaka ibyo agushaka ubimuhe ubimuhera ubuntu kuko uri umubyeyi kandi kuko uri umutunzi w'imbabazi twabonye neza ko nta kindi na kimwe kitugeza kuri data kuri papa tuhagera kubera ko twamwemereye papa arabizi kubishaka papa arabizi kubikeneye papa arabitunze papa arabiguhera ubuntu papa arabiguha nta kiguzi na kimwe kugira ngo papa biguhe ahubwo papa arabiguhera imbabazi nyinshi kuko n'umutunzi w'imbabazi kuko arabizi ibyo ukeneye byose arabizi ibyo ushaka byose arabizi ko nta muntu n'umwe mu isi wakugirira neza n'abohaye urukundo baragukomerekeje n'abo wakunze barakwanze kandi wabahaye urukundo mutima wawe barawukomeretsa marangamutima wawe barayangiza mutima wawe urangije urazinukwa ariko data nyiribihe ugira imbabazi ugira ubuntu yongere azamure urukundo muri wowe yongere azana urukundo muri wowe wongere kwiyumvamo urukundo kuko Yesu aragukunda wasanga waraye mu kabari wasanga waraye wicuruza ku muhanda wasanga waraye kuri telefone ukora ibyaha ariko Yesu aragukunda ibyo wakora byose urukundo rwa Yesu ruracyakuriho nubwo abisi batagukunda nubwo imiryango yaguterana nubwo imiryango itagukunda ariko Yesu aragukunda kandi yiteguye kukugirira neza yiteguye kuguha urugo nawe ukagira urugo wasanga ufite akazi k'agahimano wasanga ufite umugabo w'agahimano wasanga ufite umugore w'agahimano wasanga uraho na business ariyo kuguhima ariyo kujijishirizamo ibintu bitagenda neza ariko nagira nkubwire ngo muri iki gitondo nta kiguzi ntacyo wishura kugira ngo data akugirire neza shuti yanjye ndakubwira umutima wawe nutuze yiteguye kukugirira neza kandi ndagira nkubwire yiteguye kukugirira neza ndabizi ko data yaguha urugo rw'umugisha rwa rugo rutari urw'agahimano ndabizi ko yaguha abana batari abagahimano ndabizi ko yaguha business itari agahimano ndabizi ko umugisha wawe uri mu kiganza cy'imana ndabizi ko bagukomerekeje kenshi ndabizi ko umutima wawe wakomeretse ndabizi ko umutima wawe wababaye ndabizi ko umutima wawe bawushenguye ndabizi ko muri iki gitondo hari ibyo ugiye kujyamo wasanga hari muri topic zisekeje nawe ugaseka ariko muwo muri gusekana ntawe uzi igikomere cyawe wasanga uri muri bride shower wasanga uri mu munsi mukuru wasanga uri mu kabare wishimye wanyweye waserebuye ariko nta kibazo ariko nuza gutaha urasanga umutima wawe ugikomangaho igikomere urasanga bari mu nzu bakwishyuza urasanga nyirinza kwishyuza udafite iby'umwishura urasanga bake baba bari gukomanga urasanga bake baba kuraza inkeke urasanga ariko ndagira nkubwire umutima wawe papa arawuzi azi ibyo ushaka byose imana iguha akazi niba uri umushomeri umaze igihe kinini ushomereye ariko ndagira nkubwire data utanga akazi sibo mana nawe arakuzi arabizi ibyo ukeneye ariko nawe yaguha akazi
nawe aguha akazi mu izina rya Yesu, uve mu bushomeri. Nawe ukira indwara yawe utahe. Nawe ukire karande birwa bakubwira ngo ni karande, ngo ni karande, ngo ni karande. Izo karande bakubwira batagukuraho, amaraso ya Yesu agukureho izo karande mu izina rya Yesu. Babwira ngo ngwino bakuderevure, ngo bakwirukaneho karande, kandi bazirukana ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu. Izo karande zitagenda, ndazirukana mu izina rya Yesu. Utangire gushira ubuzima bwawe ku murongo, ubwire ubuzima bwawe ngo uyabushira ku murongo. Iyo wihaye discipline, ubuzima buragenda ku murongo. Hanyuma niwiha amahame ukayakora neza, Imana irashigikira amahame yawe. Nta rindi sengesho uzasenga, isengesho ry'umuruho ntuzarisenga, isengesho ry'agahinda ntuzarisenga, isengesho ry'amakuba ntuzarisenga, ahubwo uzabwira Imana ngo njyewe Fred uranzi, njyewe uranyumva, uzi ibyo nkeneye, kandi ni wowe bimpera ubuntu. Imana izabiguha atakiguzi, Imana izabiguha atagiciro kindi utanze. Imana irabizi ko ubikeneye, ibiguhe mu izina rya Yesu. Imana ikugire neza, Imana ikwambike imbaraga, Imana iguhe byose ukeneye, kandi Imana ikugeze ku rugero rwiza rukwiriye. Hanyuma umutima wawe wikirize ngo amena. Turasengera ibyifuzo ntitwabireka, ntitwareka gusengera ibyifuzo. Ni ukuri kw'Imana. Imana irabizi ko mubabaye pe, Imana irabizi ko mubikeneye, Imana ibibahera ubuntu. Ese Imana nizi ko ukeneye amafaranga? Hari abirwa bayabyinamo, birwa bayapfusha ubusa, birwa uzikuru uri umugabo ufite udufaranga Imana iguhaye duke, ni wanyu iyo wavuye ntubazi warabibagiwe, ahubwo urirukanka ushaka udukobwa two guha make ngo tujyane mu byaha, biraho gusa. Oya, ubwo buyobe ntabwo nabugushigikiramo. Urimo urapfa, urimo urajya mu gihonomo. Garuka vuba, garuka ku mwami. Bandi bakeneye akazi barashomereye, bandi bakeneye kwishyura amadeni, uraho gusa, uraho. Imana bagire neza, Imana bo mugisha, Imana bambike imbaraga. Ndagira ngo ubwire ko iby'Imana yakora byose ku buzima bwawe, ni umubyeyi wawe, ni papa wawe, nta kiguzi akwishyuza. Ibintu ndabisubiramo, ntago kuba turiho ari uko twakiranutse, niho akagira umuntu uza akubesha. Ntago turiho kubera ko twakiranutse, ntago ibyo utunze ubitunze kubera ko uri umukiranutsi, ntago ari byo. Hari umwana w'umukobwa wamugeze kumubaga arambwira ati birwa banshira imanza ko nzapfa, kandi nkora mu kabari, kandi nta handi mfite wo ujya gukora. Ndavuga ni komeza ukora akazi kawe, ugakora ufite umutima wo kumva ko uri umukobwa uzavamo umugore ugomba kuba umubyeyi. Usetinga ubuzima bwawe umurongo, niyo akagira uza kwikubitishwaho, niyo akagira ukubwira ngo akujyane yashatse, uzabwire n'undi mu kazi. Akazi kose waba urimo Imana igushigikire, kuko n'abatagafite Imana irakabaha. Imibereho yose waba urimo igoye uyitwaremo neza. Ubuzima bwawe, ubuzima bwawe ube umurongo, ntukabeho mu kajagari n'akavuyo k'abadayimoni, mu izina rya Yesu Kristo. Imana iwe umugisha, Imana ibagire neza mwese abo twasenganye. Data, turasengera igihugu cy'u Rwanda n'abanyarwanda, turasengera abacu bose aho bari ngo bagirire neza. Turasengera igihugu cyacu ngo ukomeze kukirambikaho amaboko yawe, kibambeho amahema, kuko nzi neza ko ugifiteho umugambi. Uha umugisha umukuru w'igihugu n'umuryango we, uha umugisha abadukurikira mu gihugu cyacu n'abifuza kuba inshuti zacu, uha umugisha abayobozi bose kugera mu nzego z'ibanze, uha umugisha umuntu wese ibyo akora, uha umugisha umuntu wese udukurikira mu gitondo turi gusengana, uha umugisha abadukurikira bari online, abantu bari online. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza, Imana ibambike imbaraga, Imana yaze kwifuza kwanyu. Abantu badukurikirana bari mu kazi, abantu badukurikirana barwaye bari kwa muganga, bari mu kababaro, ejo bazajya kwiseta. Abantu badukurikirana bari mu mibabaro, Data bagirire neza. Abantu badukurikirana bashomereye byana bagoye, abantu barya bibagoye, abantu baryama bibagoye, mwese ndabasabira buzima mu izina rya Yesu, kandi Imana ibagire neza. Data, ukomeze guhira abo bose n'abari mu nzu y'imbohe, bamwe bazira ibyo bakoze, baha imitima ibigisha guca bugufi no gukizwa no guhindukira. Abarengana nabo barenganure, uha umugisha polisi n'abasirikare bashinzwe umutekano hariya, abaturage uha umugisha umuntu wese uzindutse agiye gushakisha uko abaho n'umuryango we, umuhire, mwagurira imbago agire uko abaho,
uhumugisha umuntu wese muri iki gitondo uri kwirukanka ku mihanda ataza hari bwerekeze, uhumugisha umuntu wese muri iki gitondo utaza hari bufatwe. Hari n'abandi bari kwirukanka ku social media, arirukanka areba aho bikunda, areba hari topic isekeje, areba abantu bakoze ikiganiro gisekeje ngo nawe aseke, ariko ntago bimuhaye umudendezo. Ariko umunsi umuntu wese mu mudendezo, kuko nta kindi waho umuntu cyamunezeza kuruta uko yakumva guwe neza. Urakoze nyiribihe, urakoze mutunzi w'imbabazi, bwiza bwawe ubane natwe kandi ubuntu bwawe bugume kuri twe, maze icyo ushaka n'icyo ushima aricyo kiba ku muntu wese. Amen. Uwo ufite icyifuzo nyandikira icyifuzo kuri telefone 0788 60 54 44, hanyuma dusengane kandi tuvuge n'ibyo Imana yakoze dushime. Iba ari amashimwe dushime, iba ari ibyifuzo tubisengere. Imana nigira icyo ikora dushime. Dushime, tuvuge ibyo Imana yakoze, hanyuma tubibwire n'abandi. Dufate umwanya wo gushima. 0788 60 54 44. Yego, Imana iguhe umugisha kubwo icyifuzo cyawe, kandi nizere ko hari icyo Imana ikora. Nyemere rero mu kanya gato ndibuze kwitaba telefone. Hanyuma kandi ndabizi neza ko aho uri nawe hari icyo uri kumva ku mutima wawe. Nge ndi Kuzo Emmy, nige tuba tuzindukana dusengana, tuba twazindutse ngo dusenge muri iki gitondo, kandi nzi neza ko umugisha w'Imana urakomeza kugusangiza ibikwiriye. Irashize abo wasize ku murimo, bamwe baraseseye.